nabonye nimba ari we nimba atari we sinamenye nabonye mukakiriki ku ifoto sinzi ko tugize gutya nimba ari we nabonye ari hano ari he ngwino waroye neza ngwino tumusuzume kwanza hano bisiri tubanze tumuverifie turebe neza uko kirikasha kushaka ngwino hadi gute verifie kwanza tumuverifie verification ngwino ni wewe komeze ku ifoto ni komeze na kiriki uguma urebesha Sophie ngwino ga akaduruvayo karabana dusengere no mukwibuke muzotanga amafaranga ngo dushikire kiriki n'ukuri tuzotahe no uko bazaba begereye kiriki nawe n'umwana mwiza ntabwo twitari kwihangana ntabwo nzakura
ndanezerwa numva nezerewe ngo ngere mu rugo suka amazi mu ibase ngiye kuyitunga gutya umugongo urarangira umunsi wa mbere njya guca muri MRI bampa igisubizo kitari cyiza ndongera ndarwara bundi bushya ariko bampa izina ryanditseho ngo Mbabazi Susan kandi njye sinitwa Susan nitwa Sophie noneho nkajya mbona ari pararize buriya no kwiga kigamije ndahwera ndavuga nti noneho ndapfuye umwana wanjye abaye imfubyi ariko Imana ihimbazwe haleluya abayuda bazi abayuda ninge pere wa Yuda uyu ni meri aidafira nga abayuda
Anete nagaruka nyuma. Ngwino mbwira. Abakobwa nk'abangana muza babona basi. Uyariye. Hariya. Makire pastor. Kamera makire hariya. Siko. Papa. Ya Vincent. Arara bamuretse. Sinjanga isibimga. Twage. Ndakwishimiye rwose kandi karabona ngwino gahunda muyirangize nta muntu usirimbira hano wicaza ngaho babwiriza uhanyereye bataza ngaho bana wero batize iwe ndako hasi
wicare hasi